Imana iraguhisha mu bihe bikomeye, Imana iguhisha amaso y'abanzi, Imana iguhisha abashinyaguzi, Imana iguhisha abahemu baguhemukira kandi bigeza abana beza, ariko nanone ikwereka abantu mugendana, ikwereka abo mubana. Iyo umaze kugwa, abagufata ukuboko baba ari bake, ahubwo ba bantu bagufataga ukuboko mugendana, museka, musangira buri kimwe cyose, mukorana ibintu byose bimeze neza, nibo bagenda bakaguhinduka, bagatangira kukuvuga, bagatangira kukugambanira, bakagutega iminsi, bakaguhemukira. Wowe uri kureba iyi videwo, icyo ndi kukubwira ntabwo ari uko abo bantu ugomba kutabitaho, biteho cyane, ahubwo bagutera imbaraga zo gukora, ukora ibindi bikorwa bikomeye kuruta bya bindi, ugire ubundi buzima bwiza burenze bwa bundi, ugire n'ukundi gushikama muri wowe birenze bimwe abantu bagutekerezaho.